Mwiriwe neza mwese mukomeje gukurikirana amakuru ndetse n'inkuru za Afrifame TV, aho muri hose mu mpande enye z'isi turabasuhuje kandi tubifurije guhorana amahoro y'Imana. Inkuru itangaje tugezeho nonaha ni iy'abasore b'impanga bamaze imyaka 2 babana n'umugore umwe. Mukomeze mudushyigikire mukanda like na subscribe, Imana ibahe umugisha. Abahungu babiri b'impanga bakomoka mu Rwanda batangarije ikinyamakuru Afrimax TV cyo kuri YouTube ko bamaze imyaka 2 babana n'umugore umwe wabakunze bombi. Iki kinyamakuru gifite urubuga rw'Ikinyarwanda n'Icyongereza rwakoze inkuru mu Cyongereza ku wa 4 Nzeri uyu mwaka ruganira n'aba bavandimwe bahisemo gusangira umugore umwe kuko ari impanga. Aba bavuze ko bakunze gusangira ibintu byinshi, yaba imyenda, akazi n'ibindi bitandukanye, ariyo mpamvu banahisemo gusangira umugore. Mu bihugu bimwe na bimwe ibi bikunze kuhaba, aho usanga impanga zishakana n'abagabo b'impanga cyangwa se abakobwa babiri bagashyingiranwa n'umusore umwe, gusa mu Rwanda naho byarabaye. Bijya gutangira uyu mukobwa witwa Uwambaje Marie Josiane yabanje gukundana na Gakwaya, ariko yaza kumusura n'uyu muto akiyoberanya akamutereta, bituma uyu mukobwa ahera mu rujijo. Uyu mukobwa ngo ntiyari azi ko umukunzi we afite impanga, kandi ngo n'uyu musore ntiyigeze abimubwira. Umunsi umwe ngo ubwo yari yaje kumusura, uyu mukunzi we ageze mu rugo, uyu gato nawe aramwegera amugaragariza urukundo rudasanzwe, byatumye nawe amukunda, birangira abasore bombi bamusangiye. Umwe muri aba bagabo yabwiye Afrimax TV ati: "Negire murumuna wanjye ndamubwira nti kuva umugore adukunda twese nta kibazo, reka tubane, tubyumvikanaho nta kibazo cyabaye." Umukobwa yavuze ko na n'ubu atazi gutandukanya aba bagabo be bombi, gusa yemera ko abakunda bose kimwe. Aba bagabo bavuze ko batagirirana ishyari kuko bajya ibihe byo kurarana nawe, aho umwe afata umunsi umwe undi agakurikiraho. Uyu mugore yavuze ko yabanje kugorwa no kumva ko azabana n'abagabo babiri mu nzu imwe, ariko ngo yarabyemeye kuko abakunda bombi. Ntabwo umunyamakuru yavuze agace abantu batuyemo, gusa yemeje ko ngo biteguye kubyara umwana wabo mu mwaka utaha nta gihindutse. Murakoze, mukomeze kudushyigikira mukanda like na subscribe ku batarabikora, munakora share ku zindi nshuti zanyu. Imana ibahe umugisha, turabakunda cyane.